Tugenda dushwana buri munsi buri munsi, amaherezo azaba yayo? Ariko niwo ubitera, man. Ariko njye nta ribi ryanjye, bro. Ese ubu ujya ngo nzakomeze mbe nkawe? Nta kuntu twabishyira ku murongo koko, kajya ureka kuba uri kwishaza. So papa amaze iminsi hehe? Sha, papa yagiye kudushakira imibereho. Urabona, ureba ukuntu usigaye ungana, ubwo se papa atagiye gutembera, urabona wamugana uko nguko? Kuba utazi iby'umuryango, man. Iby'umuryango si icyaha. Ndimo mbona ukuriye ubusa. Hoya, ntabyo gukorera ubusa. Ese wajya mbere nkawe, ibintu byose wagize, fasha fate ku kaji, ariko ibyo byose birarangiye. Oya, jya bigeze. Nicyo uzira sinzi, ariko bro, reka nkubwire, sibyo? Buriya hari ikintu utazi we, jya ugerageza kurelaxinga, sibyo? Ese reba, uri mutoya ariko uhorana ibibazo na papa atagira, ko papa atagira ibibazo bingana nk'ibyawe. Ibyo bintera guhangayika. Niyo kuki Reba uhanga igihe yagendeye, reba igihe yatereye urugo, nta muntu hano mukuru tugira. Yagiye Igihe uri hano mukuru. Yagiye kugupagasiriza ariko, Niko. Wowe ntabwo aho ugeze wakwitunga. Urabihangayikira. Nitunze gute mfite papa? Papa arahari. Okay, sawa. Sha. Enjoy, kajya kwikarabira ntayo. Ngenda nyine kambe nicareye hano, ndabona ibyawe ntazi usi Kigali uzabishobora, bro. Aha, hello baby. Uretse ngiye kuvugana na bro, turabonana mu kanya, sibyo? Bye, bisous. Mwah. I love you. Se ni bikiri kureba, bro? Ibya bindi byanjye. Si ni bikiri kureba, bro? Ese wavuganaga nande? Ndubona chéri wanjye, ariko utumvize he? Wa muhungu mubi nabonye. Mubi ari we nawe, si mwiza ninde? Njye ntabwo nasa n'uriya muhungu, man. Ariko uramubona abatuza. Usa nabi, ukunda amajeya, narakubonye. Efo bakubona ubu wabona uzajya gushaka agakobwa ukazana karanutse, nzabwira papa ntitukemere. Umukobwa mungana ntabwo namwemera. Uretse umuto dushakishwa, ariko wowe shawe uri aho ngaho, ariko reka nirebere agafoto ke, njya ngikumbura. Si umwana wawe yahoze upostinga se? Eh, wabonye se bitacamo, bro? Ukunda amajeya. Ariko bro, ko nduzi ukunda abantu bamansura cyane, rahira. Abarezi maso. Hello, my. Oh, daddy! How are you? I'm fine. It's a long time. Yeah. Just now, I'm come from in America. Oh, I'm gosh. coming back. You back? Urumva ko ndi kuvuga Welcome, daddy. Welcome. Thanks, my daughter. Yuko You're welcome. ubu mvuye muri Amerika kano kanya, mwihangane hashize igihe kirekire rwose ntaraza, nari ndi mu kazi kenshi, akazi kari karambanye kenshi. Njye nari ngukumbuye cyane. Ni ukuri, mukobwa mwiza, uzi ko nakuzanira ka kantu? Really? Ni ukuri. Oh, hallelujah. Urakoze cyane. Nakazanye, ariko ntabwo nakwibagiwe, nawe nakuzaniye. Daddy, murakoze cyane. None bimeze bite? Nari bimeze neza. Mperuka numva abaturanyi baravuga ngo imbwa ngo yari igiye kubarira umwana. Oya, ibintu byose bimeze neza, ntacyo. Ahubwo wa mukobwa wanga. Ubu ngubu ntabwo ajya abimenya nese abahanga. Waje umva. Niko inyota iranyishe ariko. Cecile! Wazaniye amazi daddy. Uzi ukuntu muri Amerika hameze? Nanjye uzanjyaneyo one day. Nzakujyana, umukobwa mwiza. Uko uzanjyaneyo, ndakunda cyane. Ese si amakuru? Amakuru ni meza. Nari ngukumbuye nawe disi. Nanjye nari Akazi mbakumbuye. kameze neza se? Karagenda nta kibazo. Nimwakire muryoherwe. Urakoze cyane. Let's go. Niko. Aje daddy, ibintu byose bimeze neza. Utarinyishe. Urabona ukuntu byagenze rero, burya naragiye ngera i Kanombe, mfata indege, ariko byari bigoye. Nagezeyo. Njye nabonye uri kugenda numva agahinda karanyishe. Nyuma twigeze guca muri Ukraine, naho ibibazo bitari ibibazo, burya navuye muri Ukraine bimeze nabi. Urabizi bro wanjye, nabonaga we nta kintu bimbwiye kuko wahora acecetse, sinzi. Ese bimeze bite? Niko mumbwira ubundi. Narenguye. Sorry, sorry. Hano byifashe bite? Mumbwire. Bimeze bite mu Bimeze neza, wanjye? bro. Byose bimeze neza. Nizere ko nta n'umwe uri gukubagana. Oya, nawe twese tumeze neza. Ntawe, ntawe. Uzi. Nawe se? Yego. Ataha ijoro se? Oya, daddy arakubeshya. Kugiye garuka hano umbwire. Ndaje, ngiye mu cyumba. Icara hano umbwire. Bimeze bite? Bimeze neza. Nta kibazo rwose. Hoya, mbwira uyu mukobwa ibyo bimeze bite? Pe nta kibazo, ariko nawe ndaza bakubwira. Ariko njye nzi ko nta kibazo ahanini gikomeye cyane nk'ubu ngubu. Ejo bundi byateje akaduruva, ariko ntabwo aba ari ntakamenya amakuru njye, ariko nta n'icyo bitwaye, daddy, nawe uzabyimenya, uzajya ubibona hano. Oya, ariko daddy, nta kintu kibyihishe inyuma. Nari nagiye muri anniversaire y'umucuti wanjye, nsanga yabigize fight. Okay, nta Uramuzi. kibazo. Ni wa mutipe wa wundi? Oya, ni umucuti wanjye w'umukobwa. Eh, w'umukobwa? Eh. Ubwo nagize ngo ni umuhungu. Oya, ntabwo ari Sawa, umuhungu. nta kibazo, njye nzabyirebera. Narimo nita hano mu cyumba. Kandi reka nkubwire, nindamuka ngufatiye na ka katipe ka kandi kameze nk'imbwa, Oya. umwe ufite umutwe wagira ngo ni uw'ingona, uri kubyumva? Ariko daddy, urumva njye nakunda n'uwo? Uriya muhungu simushaka mu maso yanjye. Oya. Uri kubyumva? Ni umukobwa w'inshuti yanjye. Oya, amakuru ndayafite. Daddy, kambasaba arakarapura ntarangiza hariya mu cyumba. Buretse kugenda, buretse kaba ari ka gahungu karimo karamwirukankaho. Bro, ntumbeshyere. Eh? Ntabwo njya mbinjira, ntabwo njya menya ibyabo. Urabizi ko nzamutera njonogo nibeshya, nzamukubita ingumi imwe basaka inyundo. Nibeshya nkakabona hano kari agahungu kagarutse, ni ukugatera ingumi bakansaka inyundo. Wayibonye? Oya. Reba hano. Ariko Wayibonye? daddy, nanjye ndi mukurega, ntashobora no gukundana, sinakuze. Ariko bagomba kumpa inkwano, bagomba kubanza bakagukwa, kandi ndashaka miliyoni. Ibyo se bitwaye? Eh, ndashaka miliyoni nagutangiye muri kaminuza yose ndayazi. Ntacyo. Sawa, buretse gato. Daddy, nishimiye ko mugarutse, murakoze. Urakoze, muhungu wanjye, kumpa amakuru. Murakoze. Kuko ibintu yize. Daddy, nari ngukumbuye. Urakoze, ariko umenye wirinde. Sawa, komeze witonde. Yego. Ndashaka miliyoni y'inkwano. Mwakire inkweto zo kwambara. Urakoze, ariko Karame. ukoze neza rwose. Icara hano tuganire. None ariko nkomeje kugukunda cyane ra. Niko se buriya? Ni ukuri pe, kusa neza cyane. Urakoze. Utu tuntu wisize se ni uduki? Turi mu tumaquillage. Ni twiza. Urakoze. Urakeye cyane kabisa. Urakoze. None Yego. uje ko nifuza ko twazatembera, byazakunda? Nzabitekerezaho. Usa neza wenyine. Kagende. Ugiye? Bite cyane sha, nari ngukumbuye. I miss you. Mwah. I miss you too. Sha, nari sha, reka nkwakire, reka nkuzane akantu ko kunywa. Cecile, zana akandi gatebe aho ngaho, kamuzana akantu ko kunywa. Okay. Ese bite? Ni sawa. Mbabarire kuba nagusuje nabi hariya. Nuko mwari mwatinze kumfungurira. Nta kibazo. Sha, ndabizi. Meze neza? Yego. Ntabwo ibintu by'amaji ntabwo wabyikoza we, ndabizi. Ibyo ni ibintu uzi neza. Wari umeze neza rero? Wow, meze ba?